Dushima Imana yo yabanye natwe mu myaka ishize, yatubereye umugeni. Nubwo itangira ryacu ryari rito, imbaraga zawe n'umurava wawe Mana byaraturamiye. Turashima Imana yabanye natwe mu myaka ishize, yatubereye umugeni. Nubwo itangira ryacu ryari rito, imbaraga zawe n'umurava wawe Mana byaraturamiye. Imana niyo yatangije uyu murimo, ikindi kandi ni nayo izawusohoza. Ntabwo dutinya ibizaza, hamwe n'Imana tuzakora. Haye Imana niyo yatangije uyu murimo, ikindi kandi ni nayo ntabwo dutinya ibizaza, hamwe n'Imana tuzakora ubutwari. Dufite ibihamya kwiri mu ruhande rwacu, kuko ibyo yakoze bigaragaza gukomera kwayo. Yagiye ibana n'abatangije uyu murimo, ntiyabatererana, ntiyabasiga, ntiyabahana. None aho yagiye ibana n'abatangije ba Petero n'aba Yohana, abo none we aho tugeze ni heza. Dufite ibihamya kwiri mu ruhande rwacu, kuko ibyo yakoze bigaragaza gukomera kwayo. Yagiye ibana n'abatangije uyu murimo, ntiyabatererana, ntiyabasiga, ntiyabahana. Uyu munsi aho tugeze ni heza. Yagiye ibana n'abasitefano baterwa amabuye batumbira mu ijuru barerekwa. None we aho iyabanye n'abayohani Patimo ibagirira neza, babateka mu muguru y'amavuta ntibashya. None we aho twese dufite ibihamya, dufite ibihamya biri mu ruhande rwacu, kuko ibyo yakoze bigaragaza gukomera. Yagiye ntiyabatererana, ntiyabasiga, Erohi Nazareti aho yagiye n'abatangije uyu murimo, ntiyabatererana, ntiyabasiga. None we aho hayo Imana niyo yatangije uyu murimo, ikindi kandi ni nayo ntabwo dutinya ibizaza, hamwe n'Imana tuzakora. Imana niyo yatangije uyu murimo, ikindi kandi ni nayo ntabwo dutinya ibizaza, hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Muri uyu murimo yaduhamagariye, turakomeje kuyikorera ntiducogora. Nubwo ibicanege bitazabura kuza, Imana nyir'umurimo izadushoboza. Turayizeye izatuneshereza, turayizeye izatuneshereza, turayizeye. Izatuneshereza. Turayizeye. Turayizeye. Izatuneshereza. Turayizeye. Imana. Izatuneshereza. Turayizeye. Izajya idukomeza. Imana. Umukaza dushoboza. Turayizeye. Izatuneshereza. Imana niyo. Imana niyo yatangije uyu murimo. Shimikari niyo. Ntabwo dutinya amakuba n'ibyago n'ibigeragezo Imana izajya n'ibitsinda. Imana niyo yatangije uyu murimo. Ikindi kandi basore n'abakobwa bagabo n'ababyeyi yego hamwe n'Imana tuzakora hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Tuzajya tugenda turwana Imana izajya ituneshereza. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Nubwo indwara n'ibigeragezo byaza Imana izajya idukiza. Nubwo twabura abaterankunga Imana izajya idutera inkunga. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Hamwe na Kristo tuzakora iby'ubutwari. Yego. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Aye, hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Nibyo. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Aye, niyo izajya ituneshereza. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Niyo izajya itugenda imbere. Twese tugira gutya. Niyo izajya itugenda imbere. Uri mu kazi ukora Imana niyo izajya igushoboza. Yego. Abayobozi mwese mwasengewe Imana niyo izabashyigikira. Hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Hallelujah. Gatatu. Oh, Imana niyo. Imana niyo yatangije uyu murimo. Ikindi kandi ni nayo. Ntabwo dutinya hamwe n'Imana we. Reka twumve abagabo gusa. Imana niyo yatangije uyu murimo. Ikindi kandi ni nayo izawusohoza. Ntabwo dutinya ibizaza hanyuma. Hamwe n'Imana tuzakora. Ababyeyi n'abakobwa. Imana niyo yatangije uyu murimo. Salemu na Herode muhaguruke. Tubwire Imana ko hamwe nayo tuzakora. Ntabwo abaragwa baza. Hamwe n'Imana tuzakora twese. Imana niyo yatangije uyu murimo. Ikindi kandi ni nayo. Ntabwo dutinya hamwe n'Imana tuzakora iby'ubutwari. Tukomera amashyi Imana yacu.